ese ibi byo waba wabimenye aka kanya emuventura itangaje ko imaze gufata intara ya rutsuru yose ikaba ifashe n'ikigo cya gisirikare cya rumangabo bari bamaze iminsi bamenera amaraso ndagusuje kandi ngo wahe ikaze kuri adenali bana natwe mu biganiro byinshi tugenda tukugezaho gatanu kuri gatanu uyu munsi mirwano yari ikomeye hagati ya leta ya kongo hamwe n'umutwe wa emuventura aho babakoraga mu kigo cya gisirikare cya rumangabo imirwano yari ikomeye cyane harimo imbunda ziremeye cyane zumvikanaga emuventura yabahase amasasu ahari hakomeye hose hari hasigaye harafatwa majorowiri ngabo abicishije kuri twita yiwe yanditse ati bwije neza mu duce emuventura ifite kuva bunagana ukagera rumangabo kuko uyu munsi wari umunsi w'isabato habayeho kuruhuka umutekano wari wose ku baturage umugambi wa emuventura ni uko ngo idateze guhagarara ubu ngubu iri kwerekeza i Goma. ariho hakomejwe kugenda hafatwa ibice bya repubulika na demokarasi ya kongo kandi hari hashize iminsi uyu mutwe wa emuventura ugira amajanja ikigo cya gisirikare cya rumangabo ndetse hakaba habereye imirwano idasanzwe benshi bahaguye ku mpande zombi zihanganye ko harimo imbunda ziremeye cyane kuko humvikanaga amasasu menshi cyane muri ako gace kariherereyemo ikigo cya rumangabo irihangana hagati ya frds hamwe na mventura rikaba ryarengeyemo indi mitwe irwanya leta y'u rwanda ariyo fdr naho mbere y'uko ibi ngibi biba byo gutera ikigo cya rumangabo abarwanyirirwa mu bihumbi bitanu y’imitwe yitwaje intwaro harimo fdr harimo na mayimayi yo akaba ari imitwe irwanya leta y'u rwanda abo ngabo nabo bakaba barohereje gufasha igisirikare cya leta ya Congo ngo bajye gufasha frdc kurwanya umutwe wa mventura wari ukomeje kugaragaza ubuhanganye budasanzwe perezida wa Congo antoine fulix cisecedi ubwo yari aherutse kugeza ijambo ku nteko y'abasirikare yagize ati ntabwo ikibazo gikemuzwa ikindi kibazo ni koko ikibazo cya emuventure wacyo yakemurwa n'izindi nyishyamba gusa ibi ngibi bisa n'aho yari ari kwijisha kuko abeze neza ko kuko igisirikare cya eferi kiri guterwa inkunga n'indi mitwe yitwaje intwaro harimo efuderer urudi urunana hamwe n'iyindi iri muri ariya ya congo kwa mai mai. Mitke, rete, ya ya na gatanu gicurasi umutwe wa maymayi hamwe n'iyindi mitwe yitwaje intwaro muri intambara ntambara kandi harimo imitwe irwanya leta y'u rwanda yahawe inshingano zikomeye aho nka fdrr yashinzwe na General omega batayo ye kandi ngo ku rwego rwa frdc inshingano zo guhuza abo barwanyi bose zifitwe na coronari zifite inshingano kuri frdc inshingano zo guhuza abo barwanyi bose zifitwe na Colonel buyila umunyamakuru wacu uri ikiwanja avuga ko usibye kubona abarwanyi basa nabi cyane ku rwego rwo hejuru kubera kudakaraba imyambaro ndetse n'ibindi niho ushobora kubatandukanyiriza n'ingabo za leta naho ubundi bambaye impuzangano zimwe hamwe n'ingabo za frdc ubwo aheruka kugirana ikiganiro n'itangazamakuru minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa eri desi christophe rutundura yavuze ko nta barwanyi ba fdr basigaye ku butaka bwa Congo abasesenguzi basanze ko bwana rutundura yashatse kuvuga ko ingabo za fdr zinjijwe mu gisirikare cya Congo byabaye nk'ibitekerezwaho cyane ubwo hacicikanaga amakuru avuga ko ngo fdr yiyemeje kurandura umutwe wa emu ventura ku butaka bwa Congo. abantu no, bakubita inkwenene barabiseka cyane ariko noneho no baza gushwanyuka no ubwo minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa repubulika iharaniye na, na demokarasi ya kongo christopher tundura yabeshye isi yose ko u rwanda rwemewe kwakira impunzi zaye ziri muri repubulika na demokarasi ya kongo z'abanyarwanda zirimo n'abahoze muri fdlr babarizwa ku butaka bw'igihugu cye mu gihe kandi hari gahunda imaze igihe yatangiye muri mirongo icyenda na karindwi rutundura kandi ibingibi yabivuze ubwo yari kuri televiziyo y'igihugu avuga no ku myanzuro y'inama y'abakuru b’ibihugu yahuriye muri angola inyandiko igaragaza umubano wo kuzahura ibikorwa hagati y'impande zombi igaragaza ko hagomba kwimakazwa imikoranire ibya politike na diporomasi hagati y'impande zombi y'ibihugu byombi kandi muri iyo myanzuro bivugwa ko hagomba gushyirwaho uburyo butuma impunzi zo muri congo zitahuka zikajya mu bihugu byazo kandi hakubahirizwa impande zombi hagati y'u rwanda congo mu guhanahana amakuru mu rugamba rwo guhashya umutwe wa fda kandi ubwo yagarukaga kuri iyi myanzuro rutundura yavuze ko gishishi igishimishije ari uko u rwanda rwemeye kwakira impunzi z'abanyarwanda baba muri icyo gihugu ati hagomba gushyirwaho uburyo bufasha impunzi zirimo zitahuka ati iki ni ikintu cy'ingenzi ku buryo ngomba kugisobanura yakomeje agira ati iyo tuvuze impunzi ntago aba ari impunzi gusa z'abanyekongo ziri mu rwanda cyangwa abafitanye isano na m ventrua ahubwo ku ya mbere mu buryo bweruye u rwanda binyuze muri perezida warwo rwemeye ihame ry'itahuka z'impunzi zirimo n'abagize uruhare mu mutwe wa fdrr bari ku butaka bwacu arongera ati kuko nk'uko mubizi u rwanda ruremera ko aba fdrri bataha u rwanda ngo rwaravugaga ngo ni abantu bakoze jenoside ariko rwabyemeye mu buryo bweruye ibyo kandi rutundura yavuze ibyo rutundura yavuze bihuye n’ukuri kuri koko k'u rwanda hashyize imyaka makumyabiri n'itanu rushyizeho komisiyo abahoze mu ngabo zo ari ziriye muri congo kandi iyo komisiyo ifite amashami hafi ku mipaka yose y'igihugu kandi ayo mashami akora umunsi ku wundi ku buryo igenda yakira abarabarwanye yoimitwe igiye itandukanye iri hirya no hino mu bihugu bikikije u rwanda harimo n'umutwe wa fdr ubusanzwe iyo abahungutse bagejeje mu rwanda barakirwa kugira ngo babanze guhugurwa ku ndangagaciro nyarwanda ndetse n'umuco nyarwanda aho bamara amezi agera kuri atandatu bigishwa ibyo byombi ayo mahugurwa kandi ahabwa igitsina gabo kubera ko ahanini baba basanzwe ari abasirikare naho abagore bo abagore bo bajyanwa mu nkambi ya nyarushishi n'abakobwa iyo nkambi iherereye mu karere ka rusizi bo bahamara igihe gitoya bategereje kugezwa mu miryango yabo iyo abangaba basezerewe bahabwa impamba ngo iyo mpamba ibabere umusingi wo kwiteza imbere kuri ubu ngubu kandi hari na gahunda igamije kubakurikirana kugira ngo n'urubyiruko rw'abakobwa n'abangavu babashe kwisanga mu gihugu kandi muri iyo gahunda iba yarashyizweho na leta bigishwamo imyuga itandukanye ubudozi ububaji ubuhinzi ndetse n'indi myuga kandi abarenga ibihumbi cumi na kimwe bamaze kunyuzwa mu kigo cya Mutobo harimo abari bafite amapeti yo mu rwego rwo hejuru harimo nka burigade jonello arimo ba koroneli ba kapiteni abasuriye tona abamajoro urugero ni nka bahungukanye na jenerari rwarakabije muri bibiri na kabiri bagashyirwa mu gisirikare cy'u rwanda nka majoro jenerari paul rwarakabije koroneli jerome koroneli ndahimana imana koroneli murenzi abangaba bose kandi babaga muri fdr ariko fdr yo isa naho yanangiye ivuga ko itazi aya makuru ariko kandi ngo hari ikintu kimwe gituma ubu ngo barashaka kwijera bavuga ko ngo bashaka gufata u rwanda mu buryo ngo bwihuse cyane kandi hafi ahangaha uyu mwaka mu kwezi kwa gatanu uyu mutwe umaze imyaka makumyabiri n'ibiri uvuga ko wifuza gufata u rwanda ariko ibyo ngibyo bisa no kwibwira ko umuntu yagera ku ijuru n'amaguru muri uyu mwaka uyu mutwe warashegeshe bikabije kuri ubu ngubu kandi fdr yongeye guhamya ko ku mugaragaro ishaka gutahuka mu rwanda irwana kandi ikarufata ikongera ikayobora igihugu ibyo byatangajwe n'umugabo mukuru wa fdr jenel pacifique nta wunguka uzwi nka omega yari mu birori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka makumyabiri fdr foca yari imaze ishinzwe aho yavuze ko igihe kigeze ngo fdr yongere yigaragaze kandi ikiriho ifite ingufu ngo bityo kandi ikaba yataha mu rwanda gusa abasesenguzi bavuga ko bisa no guca umugani ku manywa kuko uyu mutwe udafite imbaraga na mba ibi birori byabereye ku cyicaro gikuru cya foka kiri ahitwa i mu gace k'ikirunga cya nyamuragira giherereye muri gorutoma ya tungo muri turutwari ya rutsuro mu ntara ya kivu ya ruguru nk'uko amakuru ya rwanda tiribine yabivugaga aya makuru kandi yakomeje avuga ko ibi birori byitabiriwe n'abasirikare bakomeye bo ku rwego rwa majoro koroneli n'abajenerari b'uyu mutwe w'iterabwoba aha twavuga nka generari manzi umutunzi generari kimenyi nyimbo generari ofu na generari na generari gakwerere usanzwe ari umunyamabanga mukuru mu biro bya foka kandi ibi birori bikaba byarabagiyemo inka makumyabiri zikomoka mu nka ijana na mirongo itanu fdr yari imaze kwiba aborozi bahitwa mu bwiza ibi birori kandi byajemo abandi batumirwa b'abakongomani bakuriye indi mitwe yitwaje intwaro isanzwe ifitanye ubucuti na fdr harimo nka colonnaer dominique ukuriye umutwe wa mayimayi n'abandi benshi bagiye bakomeye mu mitwe ye kandi ubwo yagezaga ijambo ku bitabiriye ibirori jenerali omega yasabye abarwanyi ba fdr ndetse n'abafatanyabikorwa bayo kongera gukanguka bakaba amaso bagashaka uko basubira iwabo mu rwanda ndetse ati iyi ni kongo mureba si yacu iki ni igihugu cy'abandi iwacu ni mu rwanda abasesenguzi mu bya politike basanga General omega ari nko kwisama wasandaye kuko fdreri aho itafashe igihugu ifite abarwanyi b'abasore barenga ibihumbi cumi na bibiri at, ubu ngubu atari bwo yavuga ko agiye gufata igihugu bivuga ko ubu ubungubu isigaranye abarwanyi batarenze ibihumbi bitatu na magana atanu kandi binavuga ko muri iki gihe ofisiye benshi bamaje gusaza bose ari abasaza ikindi kandi abasesenguzi bavuga ni uburyo abayobozi b'uyu mutwe bakomeje gusesagura amafaranga ngo bari mu minsi mikuru idafite gahunda itateganyijwe ibirori byo kwizihiza isabukuru makumyabiri efudere imaze ishinzwe byari bimaze igihe gito efudere ivuye mu bindi birori bya pasika ndetse n'amasakaramu umwaka wa bibiri na cumi na karindwi genero meja victa byiringiro umuyobozi w'inyishyamba za efudere yahamije imigabo n'imigambi y'abarwanyi ayoboye yisunze ijambo ry'imana akavuga ko kwerekeza i kigali yagafata ubutegetsi nta gushidikanya bifiteho avuga ko ngo biri hafi cyane urugamba kandi bari barimo ngo arugereranya n'inzira y'umusaraba yesu kirisitu yanyuzemo abayobozi batandukanye b'u rwanda bo bakavuga ko ntabwo babaterwa na efudereni imbaraga ifite ubungubu ko ntacyo yakora abasigaye ubungubu ngo ni ingerere gufata ubutegetsi ni nko gufata ubutegetsi ari nk'inzozi zabo ji byiringiro yagize ati nkuko nabivuze imana turi kumwe imana twagendanye nayo imana yadukingiye byinshi maje kuvuga ibitero bibi twacitse ibikeya muri byinshi twagabweho ukuboko kwimana kuharigaragaje